ndabasuje mwese mwe mudahwema kutwereka ko mudukurikira ku Muyange TV ndibasuza ni Donata Kampire bisanzwe nagarutse ngo tuganire ku rukundo ku ngingo zitandukanye mwa mwasabye ko tuganira ku rukundo rero uyu munsi tugiye kuganira ku makosa ukwiye kwirinda mu gihe aribwo ukijya mu rukundo mbahaye ikaze nanone ubusanzwe iyo ukijya mu kintu si mu rukundo gusa iyo ukijya mu kintu ubukwiye kwitonda ukamenya uko gikorwa cyangwa se nimba ari n'amategeko akigenga ariko wera mu rukundo ntago nababwira ngo hari amategeko runaka agenga urukundo ahubwo nababwira ati mu gihe ukijya mu rukundo hari ibintu runaka ukwiye kwitondera mu rukundo rero iyo ukiri ujyamo hari amakosa ushobora gukora mu gihe utitonze akaba yakuviramo kwishuza cyangwa se kubihirwa n'urukundo cyangwa se kumva ko urukundo wagiyemo bitari ngombwa ko urujyamo bananangire kugira ngo umenye ayo makosa maze uyirinde utazigera wicuza cyangwa se ngo ubihirwe n'urukundo rero ikosa utagomba gukora ntabwo ugomba kwiburira umwanya niba ari gukijya mu rukundo si byiza ko uharira umuntu muri mu rukundo umwanya wawe wose ngo wiburire umwanya ishakira umwanya wigengaho aho kuba ari we uyobora ibikorwa byawe ufite uburenganzira bwo kumubwira uwo mukundana ibyo utekereza kandi utagendeye ku bitekerezo bye cyangwa se utagendeye ku byifuzo bye ntuzigere ukora ikosa yo kuba wowe ubwawe wakiburira umwanya mu gihe ukijya mu rukundo ahangaha ndabaha urugero akenshi iyo winjiye mu rukundo hari abantu usanga bahita bahindura uko babagaho ugasanga nimba uri mu rukundo n'umuntu niwe uri kukugenera uko ugomba kubaho niwe uri kugenzura ibikorwa byawe niwe uri kuguha mbese uko ugomba kwitwara si byiza rwose wowe ubwawe ihe umwanya wawe bwite ihe umwanya wawe ukore ibyawe utagenzwe cyangwa se utagengwa n'uwo muntu winjiye mu rukundo ni ukuvuga ngo ufite uburenganzira bwo gufata umwanzuro utagendeye ku bitekerezo bye ikosa utagomba gukora ni ikosa ryo kwiburira umwanya hanyuma dukomeje ikosa rindi utagomba gukora ni ukuvuga cyane kuba mwigeze gukundana igihe ari bwo ukinjira mu rukundo si byiza kubwira byinshi uwo muri mu rukundo cyangwa se uwo mwinjiranye muri urwo rukundo rwanyu rushya ku uwo mwakundanye nuko byagenze gerageza kugira aho ugarukira ibindi azagenda bimenya uko iminsi ishira muri kumwe nimba ari gukinjira mu rukundo si byiza kubwira uwo muri mu rukundo byinshi ku uwo mwatandukanye baba mwe twita aba ex muri iyi minsi si byiza kumubwira uti twarakundana nakagenda gira aho ugarukira ibindi azagenda abyimenyera uko muzagenda mumarana igihe uko muzagenda mumara iminsi muri kumwe irindi kosa utagomba gukora ni ikosa ryo kwihutisha ibintu iyo abantu batangira gukundana baba bafite byinshi bagomba kwigana ntuvuga ngo muba mugomba kumenyana nyamara hari ubwo umwe bafite gahunda y'ubukwe ugasanga yese yikubita ku wundi hari n'abo usanga batangira kuvuga ati tuzabyara abana bangahe si byiza rwose iyo ukinjira mu rukundo rwose ugomba gutwara ibintu gahoro nta mpamvu yo kwihutisha ibintu urukundo kimwe n'ibindi bintu rugira intambwe ivuga ngo urugendo rwo gukundana rugomba kugenda intambwe ku yindi nta mpamvu yo kwihutisha ibintu genda gahoro nta mpamvu yo guhita uhura n'umuntu witubwira ati ndashaka ko tubana uwo muntu si uramuzi banza umumenye uzakora ikosa yo guhita wihutisha ibintu mu rukundo nimba aribwo ukirwinjiramo irindi kosa utagomba gukora ni ikosa yo kwitangira urukundo rwanyu cyane si byiza kuba wakitangira urukundo rutari rwashinga imizi ubundi busanzwe mu rukundo ni ngombwa rwose kwitanga ariko mu gihe bifite cyangwa se mu gihe urukundo ari aho rugeze mu gihe urukundo rwanyu ari aho rumaze kugera si byiza rero kwitangira urukundo rukiri mu ntangiriro hano iyo mvuze kwitangira urukundo nuvuga ngo si byiza kurushoramo cyane simvuze imitungo nuvuga ngo igihe cyawe cyangwa se n'ibitekerezo byawe genda gahoro kandi ugendere ku ntera imwe na mugenzi wawe kugira ngo utamusiga ikosa mvuze ntuzigere ukora ikosa yo kwitangira urukundo rwanyu cyane mu gihe urwo rukundo rwanyu rutarashinga imizi mu gihe urwo rukundo rwanyu rutarakomera hanyuma dukomeje ku kindi kintu utagomba gukora cyangwa se kurindi kosa utagomba gukora
ni ikosa yo kwibwira ko ibintu byose bigomba kugenda neza. Iri ni ikosa rikomeye kuko uba ukwiye kuzirikana ko uwo muntu mugiye gukundana ari umuntu kandi nawe yakosa. Ntabwo ibibazo biba hagati y'abantu bakundanye bamaranye igihe bibaho bidashobora no kubaho mu bantu bamaranye igihe kigufi. Rero bibaho kandi ntibivuze ko mugomba guhita mutandukana. Rwose nimba ari bwinjira mu rukundo n'umuntu akagukosereza, ntugahita wumva ko inka cyangwa se inka yaciwe amabere. Oya, nta bidasanzwe. Umuntu muba mugiye mu rukundo ntabwo ari umumarayika, nawe abashobora gukosa. Ntukibwire rero ko ibintu byose bigomba guhita bigenda neza, nta kosa rishobora kubamo. Kimwe n'uko n'abandi bantu bamanye igihe kirekire mu rukundo bashobora gukosa, no mu rukundo rumaze igihe gito rwose biba bishobora kubaho. Kandi nibinabaho, ntuzumve ko mugomba guhita mutandukana, ngo wumve ko mugomba guhita muhagarika urukundo rwanyu. Ikosa yo kumva ko ibintu bigomba kugenda neza ntuzigere uriko. Rero nababwiye ati mwakoze kubana nanjye, mujye mukomeza munyarikire mumbwire ati ndashaka ko wambwira kuri ingingo, ndashaka ko twaganira byinshi kuri ingingo mu rukundo. Ndabakunda, mwakoze kubana nanjye.